Alright. Dutangiye tubona rwose hano ni mu Kigunda, hari umusirikare ubanza yari kwisayidira rwose, undi nawe yari ari gukatakata ibyatsi, yaje kubabona. Akibabona yakomeje kureba neza, agenda yitonze abagenzura, areba ibyo barimo. Bigaragara ko uriya ari umugore we rwose, abonye ari gukora ibidakorwa. Umujinya waje kumwica, umaze kumwica nta kundi yari kubigenza, yarahavuye. Yaje kubona telefone imuhamagara. Ninde wari umuhamagaye? N'umusirikare mugenzi wiwe. Ubanza ari komanda, amurusha ipeti. Yarambwiye ngo ngwino hano ubanguke, kandi hano rwose umujinya waramwishe, ari kugenda akatagura ibiti, ntabyumva rwose. Turabona yageze imbere y'uyu mukuru, arangije amuterera isari rwose. Urabona ko amurenzeho. Uyu nawe yaje kumubwira ngo nta kibazo. Yatangiye amukoraho, amuzenguruka. Urabona rwose amubwira ngo umeze neza, hari ikintu nashaka kukubwira. Ndiyo fande, ni iki ushaka kumbwira? Urabona rwose uyu afandi we yatangiye amukorakoraho, amubwira ukuntu ari mwiza. Abakobwa b'iki gihe nabo basigaye bazi gutera imitoma rwose, bakugezeho ntiwabacika. Yatangiye amubwira rwose ko nimba nta kibazo, uyu munsi baza kuba bagira icyo bakora. Yaramubwiye ngo nkurikira. Ese yaramujyanye hehe? Komeza ukurikire rwose ntuze gucikwa. Yamujyanye muri twa tuzu tw'abasirikare. Urabona akigeramo yahise yiyambura rwose iyi uniform. Akimara kwiyambura yarasohotse, aramubwira ngo uri gutinya ibiki? Ngwino. Urabona rwose yatangiye kumukurura nk'umwana wiwe. Urabona nta kundi yari kubigenza rwose, yahise yaramukurikiye. Akigeramo urabona ko bahise bagerageza kuba bakinga kariya kazu kabo. Bakimara kugakinga, urabona ko umukobwa ahise akuramo, atangira rwose kumusomagura. Babandi nabo bakivara mu Kigunda, urabona ko rwose ntago tuzi uko byagenze, ariko urabona ko nta mbaraga uyu mugore rwose afite. Ese byagenze gute? Ese umukobwa wacu byari byagenze gute kubona rwose imbaraga zamaze kumushiramo? Komeza ukurikire. Ushonje uhishiwe rwose, ndabizi uraza gukuramo isomo. Nkwibutsa ukanda subscribe rwose nimba utarayikanda, kugira ngo tujye dukomeza kubana mu nkuru zacu n'amafilime tugenda tubagezaho buri munsi. Njye mukomeje kubana n'Ibirasa Official. Turamubona rwose yakomeje kumukurura, kumwiyegereza, ariko bageze hariya baje kubona muri ka kazi rwose rwahanye inkoyoyo. Yahise yiruka ngo ajye kureba ibiri kuba hariya. Akigerayo yaragashitse rwose nk'aho agiye kugakubita hasi, ariko yabonye ari wa mugabo we rwose. Aramubaza, ni ibiki uri gukora? Ni ibiki? Urabona rwose uyu mugabo yatangiye kumutontomera rwose, amubwira ngo cecekaho,
wowe ibyo uvuyemo ntabwo nabibonye, ntabwo nabonye hariya muri kariya gashyamba ibyo mwari murimo, ubwo rero wari uzi ko ntababonye. Umugore we yahise amukubita urushyi amubwira ngo wandaya wiceceka, ugeze aho kunca inyuma n'umuyobozi wacu koko. Batangiye kwibuka rwose uko byagenze, bari bari mu kigunda, maze agitambuka inzoka yaje kumuruma rwose, urabona ngiyo iramurumye irangije ihita igenda. Uyu musirikare mugenzi we yagerageje kuyikubita umugeri, yaje kumufasha, urabona rwose wa mugabo yaje kubabona yakuyemo iriya pantaro agira ngo hari ibintu barimo, ariko uyu mugenzi we yakuyemo umukandara amuzirika hariya hejuru kugira ngo amaraso atakomeza gutembera bikaza kuba ibibazo. Uko niko yaje kumufasha, maze umugabo we abibona nabi. Bamaze kutwibutsa uko byagenze, baramubwiye wibeshye rwose, nta kintu na kimwe kijya mbere hagati yanjye n'umugore wawe, njye namufashije kubera ikibazo yari ahuye nacyo, inzoka yamuriye, ndamufasha. Cecekaho nawe uramufasha. Urabona rwose baratwereka ukuntu babaga bibereye mu rukundo, basangira buri kantu kose. uriya mukuru wabo yaje kubabona rwose, ukabona ko bigenda bimubabaza, ntabwo byamushimishaga. Ese yakoze ibiki? Yaragiye arabegera rwose, urabona ko ari we washyize inzoka muri, niwe washyize iriya nzoka rwose muri cya gikapu. Mana we, abantu b'iki gihe rwose ni babi. Ubu koko ndabyibuka neza, umunsi bari kuganira hariya, narakwiboneye ugenda wegera igikapu cyiwe ushyiramo ikintu, nubwo ntabashije kumenya icyo ari cyo, ariko nari nakwiboneye rwose, wari wanyiboneye. None muvuye mu byanyu rero muje kudutekaho imitwe mutubeshye. Nta kundi bari kubigenza, kuko bari bamaze gufatwa, bakomeje kwisobanura ariko biba iby'ubusa. Niko kuvuga ukuri kose ku byo yari yabonye. N'aba nabo batangiye gushwana rwose, urabona ko umugore we yahisemo kubasiga aho ngaho akigendera. Agahinda karamwishe ukuntu yakundaga uyu mugabo wiwe, ariko aka gakobwa kaje rwose kumusenyera, karangije kanamusoma areba rwose, yabuze uko abigenza, umujinya uramwica, afatwa n'ikiniga rwose, urabona ko agiye kwikubita hasi. Yamwongeje urushyi rumwe, aramubwira ngo ndagiye, ntuzongere no kunkurikira n'umunsi n'umwe. Uranyumva neza? Yahisemo kwigendera rwose, urabona ko umugabo byaramushobeye, abura uko abigenza, abuze umugore kubera gukundira ari rwose. Ese wowe wabigenza gute ibi byose bikubayeho? Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tuze gukomezanya mu nkuru yacu turabagezaho mu kanya. Ciao ciao.